Reba umuceri. Mwiriwe, umeze neza? Umva, uri kumwe na Chef Jamal. Kamwereka uburyo wateka umuceri wawe byoroshye. Mbanze mbikurikira tubone gutangira. Let's go, twagiye. Umva, nabanje gufata ubutunguru bwanjye ndabukatagura, ubwo ni ubupavuro, ubuntu bw'ubukibe kibe, eh? Making sure ko ubuntu bwose bungana. Mfata agatunguru, mbanza kunyuzamo icyuma gihagaze. Ngeze aho ngaho, icyuma nyinyuzamo kiryamye aho ngaho, bivuze yuko igitunguru kiraza kireshya n'ikindi. Nta bintu byo kuvuga ati kamwe kari kanini akandi kari gatoya. Nzabigisha n'uburyo umuntu akatamo ibitunguru nk'umushefu, ah? Umva, ngeze aho ngaho ndabukata. Uri kubona ukuntu, umva, uri kubona ukuntu buba busa neza. Reka twikomereze. Wibuka kwandika muri comment, like, unasharinga. Umva, ikintu cyose ukeneye kumenya guteka, ndi hano 10 to 10 kubafasha. Vanessa, mfata ubutungurusumu nyine ndabunomba gake gakeya, mbunomba. Ndangije mba ndabucopinze. Burangiye sinyo nzisekura, wapi, mba nshaka kurya tungurusumu nkayumva. Mbacizemo amagi yanjye. Umva, wakoresha amagi ushaka, biterwa n'uburyo uyakunda, ariko ngewe mu bisanzwe ndi umufana w'amagi bya hatari. Umva, nanjye nayarunze, banza ari nk'atanu, ntabwo nibuka umubare. Mba nshizemo akunyu. Ngeze aho ngaho mba nshizemo turmeric. Iyo bori ituma nyine ibiryo bihindura agakara. Nka buriya nk'uwo mureti ushobora kuwubona ukagira ngo ati ni amanyarwanda, kandi ni ibipondezi nk'ibisanzwe. Utabona ko ari umweru ugira ngo ati ni amanyarwanda, oya, ni ibipondezi. Umva, ngeze aho ngaho mbacizeho amavuta. Y'amavuta tuba twatekesheje ifiriti bana, nawe wayakoresha nabi biba birenze. Umva, umureti wawe utazatuma ushya byatanje, never, kuko iyo uhiye ntabwo wabona uko uwuvanga na wa muceri. Ikintu nakoze, nahise nshiraho rwa rupanu rwanjye nkunda kubi, mbacizeho utuvuta bisanzwe nk'aya mavuta nyine natekesheje ifiriti, ibitunguru, pavuro, inyanya, tungurusumu, byose nabishiremo hamwe, ndavanga. Bimaze gufata nyine akantu k'akarangi ukuntu, bitashiriri bana gushirira, utazashiriza igitunguru ngo ukeneye ibara. Mba mfashe wa muceri wanjye mba natogosheje ku ruhande. Mwese muzi uburyo batogosa umuceri, cyangwa nabyo nzabibereke. Mba ndavangavanze, mbacizemo amagi yanjye. Igeze aho ngaho nyine, maze kuvangavangaho gakeya, mbacizemo Maggi. Iyo ngiyo ni Maggi, nyamuneka, iyo ni Maggi, iyo ni Maggi, mutazavuga ati ngo nkoresha taste ni imwe. Mbacizemo agasoya sauce. Umaze kuvanga nk'inshuro nk'ebyiri, ikintu kiba gisigaye ni ukwarura. Umuceri uba wawitse uhiye, nta bintu bya stress. Wowe ikiba gisigaye ni ukwarura, twikomereza. Kandi ndayikinga comment, unasharinga video yanjye. Umva, reka tubyarure maze twirire. Wana, bye bye, ciao ciao.